Didasi Gasana. Eh. Mukuru we si Generali Aloyizi Muganga? Kandi ngo ashaka kuzaza kwiyamamaza cyane, bo bamuhaye uburenganzira. Ntabwo ari bo. Mbese Ni iryamunyu. Bamushyize ku gatebe. Bamushyize ku gatebe. Yari umwe FPR Inkotanyi. Bamushinja ngo ni umusinzi, kandi bikoze mu nda batabizi. Bikoze mu nda batabizi. Wewe uraha umuntu akazi ukajya kumusebya. Ukamusebya. Azagutabara z'umuzi. Yahise aba mukeba wabo, yahungiye muri Canada abahe. Weba muri Canada we, ngira ngo Ashaka kuza guhungetana na ba FPR bagenzi be. None se ubu Rwivanga si mwene wabo n'umugore wa Kayumba? Rwivanga ni mwene wabo w'umugore wa Kayumba. Ngo muzajya guhunga ngo mubacike, yaba nta Isubiranamo ryabo rirakaze. Iziriya Rizaba rinakaze cyane. Iburasirazuba zinyura mu mashyamba zigatungukira hirya Gusa ikintu wakora abaturage mu misozi no mu bibaya hariya za Rwempasha hose Abaruda baryamiye amajanja, wazamuka iriya rwa Kitima hose baryamiye amajanja, Nyagatare ruguru iriya ku misozi baryamiye amajanja, ku boda hose hose za Rusumo, wamanuka hariya Rubyazangumba bavoma amazi bibagoye, noneho uhita ujya Kirehe. Ngo ba se na ba nyina barapfuye, barakoze ibyago byarasibanganye. Akareka nta cyaha. N'agatore bari maso. Umuntu wakoze ibyaha agapfa, hazahanwa abana. Abo bafatanyije. Wese. Ubu nk'urugero abaze kunshimuta hano, ni umuryango muto, ni mugari. Twavuze gute ngo umunyacyaha yakatiwe ibihano, icyaha gikomeye cyane ni icy'imyaka 200 muri ruda, yazana ivogonyo tukamwongera 50, ikaba 250, noneho yapfa akazazungura. Bumva rero bashonje bahishiwe, bareke tujye kurahira twe dushobore kubarinda, tubarindire umutekano wabo, ariko ntibategereza ko twe tujya kurahira dukoresha high science and technology zacu, bizabarushya. Iyo ndaye ntaje hano mba numva ndwaye mu nda. Birumvikana. Kuko njye mba nshaka kureba ukuntu ahantu bagejeje. Mbega mbireba ugeze n'iki. Sondage igaragaza. Ariko hari n'uwambwiye ngo Ijwi rya Amerika ribamereye nabi, ribamereye nabi, riri kubamagana. Leta Zunze Ubumwe za Amerika zirabama. Bavuga bate ku bitangazamakuru? Hanze ntabwo bikomeye. Hano ujya ubimbaza. Imbere mu gihugu. Niho bikomeye kurusha. Bikaze bite rero? Kandi ikibi cyaho bibereye ijya mu bikari muba mutari. Biba mu bikari aho rubanda rutabona. Iyo bicaye ibyo bavuga se ntituba twumva? Kuko abana ba FPR Inkotanyi b'abakobwa n'abahungu bose twabadeployinzemo, n'abasaza n'abakecuru binubira aba FPR Inkotanyi. Njye niba nkubwiye ko nasubiye mu FPR ejo bundi, narinze ndavuze, yaransuhuje gusa. Warababonye uko batangiye kunanuka. Niyo namutuka ntashobora kunsubiza. Yararuciye ararumira, ararudoda. Ubaze nawe. Bwe bwe yararudoze. Umukecuru aragenda amera nk'uwanyagiwe. Kandi njya mbakurikirana kuri TikTok, ngenda mbareba amakomenti biteza, kandi baba bazi ko satellite zibayuka yo ni ibinyange bya perezida wa ruda. Nanjye nagiye kumara cyangwa barafina gatsinde, turuhuke imisoro, noneho sinzi bazantwara n'agasambu kanjye. Ngo bazabatwara n'amazu, abaturage bafite impungenge, ubwoba bwinshi, ubwoba bwinshi. N'amaduka n'indi mishinga ko bazahomba, bakanahombana cyane. Ubundi ibya FPR yari yarabikiye ibibazo. Uriya mukecuru impamvu yashyushye, ejo bundi bamutumye 500,000. Kandi ubona ari abakene. Gukora umuhanda. Kandi nawe ntukorwe. 500, umuhanda wakozwe. Kandi ari umupfakazi. Bajyana kuyagura imbunda zijya guhungeta Abanyarwanda, Kisekedi atwarira bwerera zibanyaze. Aya yose ariyo amafaranga yabo. Wari uzi yuko buzacya mu gatondo bavuga ati nta n'imwe ririho? Nta na rimwe ririho kuri konti zabo zose, buzacya bazifatiriye zose. Bazishimuse. Ahubwo bitonde cyane n'Abanyarwanda bafite amafaranga ku makonti. Abakabariza bose utari Turukiya ntari muri Polo. Bahungiye muri Turukiya na Polandi. FPR Inkotanyi. Turukiya, Ubwongereza, hehe. Niho bajyana za Canada na Niho hose bari guhungira, FPR bahungirayo n'imitungo. Bategereje ngo ba bantu babo bababwire bati intambara yakomeye. Intambara yako. Mwe mugumeyo, twe tugiye gupfa, kuko perezida ya Ruda yatubwiye ntituzarenga ku Kamonyi, ntituzarenga no hirya y'Ikabuga. Ntureba n'ibingibi ngo birwa batanga imyanya muri leta barahira. Buriya baza kurahira. Barahira baringa. Barahira baringa. Uzi ukuntu babikora? Ni abatekinisiye bafata mu mavidewo. Dufate runaka umutureke hariya mu Rugwiro. Adahari arahira. Ubibona se? None se ubu wabwira ko abarahira? Babesha ngo abana babo babafotore muhagaze nk'aho. Turakora edit. Bakora edit. Niba atari edit, kuki utarababona mu nteko ishinga amategeko? Bakundi baturukaga hirya. Baza. Bazi ko mu Rugwiro ni hato, biriya biro wabonye ko ari bito. Ni hatoya mu Rugwiro. N'amameza n'intebe. Uvuga ngo atunguka. Iriya uzanye umutekinisiye ni uko, kuko nawe ushobora kugutereka muri Amerika usuhuzanya na Biden kandi utageze. Na masike se kubikora n'ijwi bararihindura n'akantu bakwambika ukavuga nkawe. Ibi ngibi babeshya oya, hano mwarabatsinze. Murabafite. Turabafite abe FPR inkotanyi. Noneho ntabwo muri kuba mu gihe. Ni ukongera umuvuduko. Ni ukongera umuvuduko. Noneho bizagera mu kwa karindwi. Abasara basaze. Basaze. Irondo ryivanguye n'ibisambo. Ibirondo ryivanguye n'ibisambo. Irondo rigiye kwivangura n'ibisambo. Abe FPR inkotanyi ewana kiruda abaruda barudakazi bahaguruke bahagare bwuma majyaruguru, amajyepfo, iburasirazuba, iburengerazuba, mu murwa no muri diaspora. Tujye kurahira tubatabare, tubarindire n'umutekano. Baretse nkajya kurahira. Bareke njye kurahira, hareke gusesagurwa ingengo y'imari ngo barakora amatora, kandi biri buve mu matora biba bizwi ari kinamico. Bashimuta cyangwa babonye batangiye kubashyira ku ibyo se, ahubwo se ayikuzaniye ko habamo ikirozi wayifata, ntihazagire n'ukubeshya. Oya, nibura ukabyanga yabizanye, ninde se wabizanye? Oya, nabo barabizi yakikuzaniye ko habamo ikirozi, bazi ko abaruda bagira satelite zipima uburozi. Kanyoka wurire kose baragapima, baba kazi. Oya, turabazi. Nabo ubwabo batinya gukandagira hafi y'abaruda. Yego. Ube Imana ntidutabara tukibonera uko twibonera imirimo, tukanashaka abagore tukanabyara. Hari umwe FPR bazi ngo ntabwo tubazi. Tutabazi. Bazampagarara imbere baraduhungese ngo twaragusenyeye cyane. Nyine ndabimwemera, ariko mu mutima mba nzi ko ariho watuguye. Ubu hari umuntu inde usibye abo tuzi RP. Hari umuntu ngo barafinda ngo twamugiriye impuhwe, ahubwo bose ko ngo mumutere inshinge zituma zimuforumata ubwenge n'ubumenyi n'ubushobozi mu mubiri. Bonane Jean Claude ngo mwabivuyemo ubiri cya gicucu padiri muzima kwivanga ngo abo muhuza we na leta frere nkubiri akora muri Richard, ni Richard none nkubiri Richard frere w'ikigo cy'Indera none Charles Nkubiri niwe Charles Nkubiri. Abantu bikurura n'amakara batazi wajyayo Nkubiri agahagarara imbere ya mama y'umurutakazi ngo mama demokarasi nziza kandi yihuse. Hari amasezerano yagiranye n'ab'Indera ngo mutware cyangwa abonye kuki impapuro bari kumpa bazihaye abaribu ngo bazitwara. Abaribu se nibo bari bafite ikibazo. Abaribu Nkubiri impapuro bari kumpa kuzana zanjye bahise baziha abaribu. Abaribu nibo bagomba kuzitwara. Ibyo bitaro nuko bikora, cyangwa uwo bavugaga ko afite ikibazo niwe wari kujyana impapuro za gitansi. Ntibabaha impapuro hariya iyo bataha, kuki nge batazima bakajya kuziha abaribu kandi bakazisinya ndeba bakazishyira muri envelope bateyeho kashe. Kandi ikintu abantu batazi y'ugendera hari urupapuro rukuzanya sinye ruvuga ngo iki rwemeza yuko ikibazo cyose uzagira kizabazwa, kizamubazwa, kimuryozwe, kizabazwa wakuze. Icyo batavati nkatwe tumufite mu maboko naramuka agize natwe hari icyo bazatubazaho. Kandi wagira ikibazo bagahamagara uwakuzanye bati vayo ukure ahangaha, abo polisi izana, polisi n'isi, polisi ikitagigaruka kubacyura, abo bagize ikibazo bibazo bagize ikibazo mu.